mwebwe mwese mukurikiye kandi mukunda umuyoboro wa YouTube The Link TV reka nongere mbasuhuze. Nitwa Jean d'Amour Uwamahoro, mvuka mu ntara y'Amajyepfo, ubu ni mu karere ka Nyanza, ariko ubu nkaba ntuye hano mu mujyi wa Kigali, aho ndi kumwe n'umugore ndetse n'abana batatu twabyaranye. Ngiye kubagezaho inkuru ikubiyemo ubuhamya bw'ibyambayeho. Iyi nkuru nayise uko nananiwe akazi ko kurinda morgue. Akazi nkora mu mujyi wa Kigali aho ndi kumwe n'umugore ndetse n'abana ni uburinzi cyangwa se ubusekirite. Nyuma yo kurangiza kontra cyangwa se amasezerano y'akazi ku ishuri riherereye Gikondo, aho ubuyobozi bw'iryo shuri bwanze kunyongerera amasezerano y'ako kazi, niko kumpemba udufaranga nari maze gukorera, maze baranyirukana nisubirira mu rugo kuva ubwo ngubwo. Utwo dufaranga nubwo twari duke kandi twari tudahagije, nafashemo duke ntwifashisha mu gutunganya inzu yanjye nari mfite, maze njye n'umugore wanjye tujya inama yo gutangiza umushinga wo korora inkoko. Nubwo bwose mu gihe cy'umwaka umwe izo nkoko zose zatewe n'uburwayi, ibi nabyo byakurikiwe za hato na hato kugeza zose zishize. Ubwo uyu muryango wahise winjira mu buzima bugoye cyane kuko nta kazi nari mfite, yewe n'umugore nta kazi yagiraga. Icyo gihe kandi ni nako abana bari bakeneye amafaranga y'ishuri ndetse no mu rugo hakeneye n'ibyo kurya. Mu Kinyarwanda baravuga ngo ibiti byanyereye koko n'inguge ntiziba zikibyuriye. Dore ko nubwo n'uburyo bwo kubona akazi ari inzira igoye, kuko aho najyaga gusaba akazi hose bambwiraga ko kadahari, ahubwo bakanyikiza bambwira kuzagaruka undi munsi. Umunsi umwe ariko ndibuka umuntu waje by'amahirwe. Umuntu yari umuganga mu ivuriro rimwe riri hano mu mujyi wa Kigali, ambwira ko hari akazi k'uburinzi kaboneka mu ivuriro akoreramo, ariko igihe atarambwira akazi ako ariko njye nagumye kwibwira ko hari akazi k'ubusekirite cyangwa se kurinda umuryango w'iryo vuriro. Ku munsi wakurikiyeho narazindutse ndiyuhagira, mfata inzira nerekera kuri iryo vuriro, mpaka ngeze kuri dogiteri umukuru w'ivuriro, nuko maze mutekereza ikibazo cyanjye cyo kubura akazi no kumubwira n'imyirondoro yanjye. Ubwo nkigera aho ngaho nabaririje aho akorera ndahamenya, nuko aranzana tugeze ahantu hagati y'amazu ko sinahamenyaga neza. Ubu iryo vuriro sinarimenyaga neza kuko ntari narigeze nza kuhivuriza. Nawe ntiyatinze yahise ambwira ati humura akazi karahari wa mugabo, ariko akazi gahari nako kurinda morgue. Arikanze cyane ku buryo na dogiteri nawe yabonye uburyo nikanze, gusa kurinda imirambo ndabarahiye ntibyari akazi koroshye cyane, kuko no kuva mu bwana bwanjye natinyaga imirambo, dore ko n'igihe ababyeyi banjye bapfaga ntigeze impangara kureba imibiri yabo kugeza tubashyinguye. Nari umunyabwoba cyane, none ikingiki cyari kigiye kuba igihe cyo kuba umurinzi wa morgue, ariko bikaba byari ibintu bigoye cyane kuri njyewe. Aho kwa muganga nahavuye nijeje dogiteri uyoboye ibitaro ko nzagaruka gutangira akazi ku wa mbere, ariko umutima wanjye napangaga kutazagaruka rwose. Naragiye mbitekereza umugore wanjye, nubwo naje kumenya ko akazi ko kurinda morgue gahemba umushahara utubutse. Naramubwiye nti mugore wanjye rero urabona ukuntu tubayeho, kurya ni ingorane, nti kandi urabona ko nanjye umweru nyishe, dore ko nta n'amavuta yo kwisiga yari agihari. Nugira ndamubaza nti mbese ntusobanukiwe ubuzima turi kubaho? None rero umugore wanjye ubu ndagiye. Umugore wanjye yagerageje kunyumva, nareba ukuntu abana bacu bishwe n'inzara, nakwitegereza n'amadeni twari tumaze kugeramo rubanda, bikantera imbaraga zo kugenda, ahubwo nk'iyakanyabugabo mvuga nti wenda nzamenyera ako kazi. Ubwo kwa mbere mu gitondo wa munsi w'akazi uburageze, mfata ibyangombwa byanjye birimo indangamuntu, icyemezo cy'amavuko, ibaruwa igaragaza imico ndetse n'imyifatire, nuko maze ndagenda. Nkigerayo nagiye kumva ijwi rivuga riti afande Jose yana Jean d'Amour, uwo niwe muzafatanya akazi k'ubusekirite. Numvise ayo magambo ndamwenyura, ariko nari maze kumwenyura bitewe n'uko nari numvise ko bigiye kujya turinda morgue turi babiri. Gusa kumwenyura kwanjye kwarangiranye n'uko dogiteri yari aduteye umugongo kuko yari yigendeye, ariko noneho yarongera ahindukira atubwira ati imwe muzapanga uburyo bwo gusimburana cyangwa gukorera mu byitwa shift, haba ku manywa ndetse na nijoro. Njye na mugenzi wanjye twararebanye, nuko dogiteri ahita yigendera, maze Joseph mugenzi wanjye twe tugiye kugafatanya arambwira ati ikaze Jean d'Amour, uyu munsi nibwo utangiye akazi mu buryo bwemewe n'amategeko, none kubera ko uri umushyitsi reka nkwakire neza utangira akazi muri iki gitondo, maze ugeze saa 12 z'umugoroba, maze nanjye nyuma nze kugusimbura. Yongera kumbaza ati urabivugaho iki? Naramusubije nti yego nta kibazo mfite. Arongera arambaza ati wari warigeze ukora muri morgue se? Nanjye nahisemo hakanira nzuguje umutwe nti oya. Yarambwiye ati aka kazi ntigasanzwe kuko ni akazi gasaba kugira umutima ukomeye, kandi nanone kwihanganira ikintu cyose uhuye nacyo kigoranye ni ngombwa muri aka kazi. Nuko muhanze amaso ndamubaza nti ukwihanganira igikomeye cyose? Ndagumye ndamubaza nti ese hari byinshi bidasanzwe nshobora guhura nabyo? Nabitekerezaho nkumva binteye inkeke ndetse n'umutima ukadiha. Nawe nyitegereje abona ko nanjye nabigizemo ikibazo, aransubiza ati nibyo mugenzi wanjye Jean d'Amour, hari byinshi bidasanzwe uzahura nabyo mu masaha y'igicuku
ibyo byizera ariko ubu umugabo ukomere wikuremo ubwoba wigirira icyizere. Kurinda masa yarakomeje arambwira ati kurinda masa y'amanywa ni byiza nubwo naho hatabura ingorane. Ngo noneho baransezeye arambwira ati noneho reka njye mu rugo turaza kuganira neza saa 10:00 nje ariko ndagusaba ngo ukore amasengesho kuko ndewe ufite ubwoba bwinshi. Ibyo yambwiye bimbwiye asa n'utebye maze nikomeje ndamusubiza nti nta bwoba mfite ko mu by'ukuri nkaba narimba ufite ariko kandi nanone imbere y'uko yavaho nganyibutsa ko niba nywa inzoga ngasinda ngomba kumenya amasaha y'akazi. Gihonza Joseph yongeye kunsezeranya ko nagaruka nimugoroba bumbwire byinshi kubirebana n'akazi nuko abona kugenda. Sinari narigize nsoma ku nzoga mu by'ukuri ko umunsi ye ku buryo numvaga nta nzoga nshaka kuko ntaho nari guhurira no kunywa inzoga ngo wenda nica akazi. Nuko nsigara aho ngaho nagomba gukorera akazi kanjye nawe arigendera. Aho ku bitaro ko byari bigari cyane bigatuma abakozi bo muri morgue wese hamwe tubaba bane ko hari abakobwa babiri bakoragamo imbere aho basukura imibiri y'abavuyemo umwuka natwe tukaba security babiri kuri izo nyubako z'inyuma. Nubwo bwose abo bakobwa bakoraga muri morgue nabonaga gake cyane byonyine nkumva nakuva avugira imbere mu nzu twarindaga byatumaga ntagira ubwoba ariko nanone nanjye nkibaza nti niba abagore batagira ubwoba ni gute umugabo nkanjye nkwiriye kubugira. Ubwo amahirwe uwo munsi saa 10 zimaze kugera haje umuryango wari uje gufata umubiri w'iwabo. Ubwo ari umubiri urimo gusukurwa mwitegereje ngo nari umubiri w'umwana w'umuhungu mutoya ko nabonaga atarageza mu myaka 20. Kwa abakobwa bakoraga aho ngaho buhagiriraga imirambo baza kunsaba ubufasha ngo dusukure uwo mubiri turi batatu kuko byari byihutirwa kandi twagombaga kwishyurwa amafaranga 20,000 kuri buri wese kwangamo n'agafaranga. Azi nanjye sinirengagiza amahirwe kuko hari nize yuko ndi buhure nayo kandi nkabona ko kwanga aka kazi imbere y'abakobwa byari ubuginga. Twafashe umubiri tuwujyana mu cyumba uhagiramo imirambo tuwushyira hejuru turaworosora ndetse dutangiye kuwukozaho amazi wa mwana atangira kumwenyura ndetse atangira no kurambura amaso. Yewe ni byinshi byantunguye uyu mwanya kandi burya nta n'uwo bitatangaza. Rero bakunzi ba Daring TV bayinsubikiye ahangaho ubu buhamya. Niba ushaka kumenya ibyambayeho nyuma y'ibi kora subscribe kugira ngo igice cya kabiri cy'iyi nkuru nikijya hanze uzahita ubimenyeshwa. Ugize igitekerezo cyangwa icyifuzo wahamagara kuri telefoni ngendanwa 0785 48 49 80. Yari Jean D'Amour.